Aha so kwa Fisi indege yagonzera. Ugize ngo indege ingonga? Katsubimbwire neza, Jama, burya indege ingonga. Ase undi uvuga ko turi umuzimu we, Fisi? Jama, ndi muremure bingana iki ku buryo indege yangonga? Siko ari muzima wa. Jama, wari undakaje. Njye nakubwiye. Mama, naje nje ngira ngo mutere story. Hariya ni indege yagukubitiye, wallahi iragukubita. Izo ni inzozi ariko. Jama, urangariye. Wamubonye man, siko ndawaheze yo bundi bimeze bite? Uriya mukobwa namuvugishije, wallahi hano mfite agafone kanjye kagende ngende mwaka kanimero sha, wallahi kanzi ndamubaza. Basi yaminiye man, yaminiye, ndakuzi wowe uri n'umuzimu. Vama nundi uriya baby jye sinamutereta wa. Umva se, ahubwo nagose. We Fisi, we Fisi. Umva man, umva man, umva mubwire man. Umva man, siko nari ngoswe man, burya wari unsize hariya nayibonye. Nyine wowe reka date ndakura. Uriya mu baby nabonye nijye uramutereta man, niba twanajyanishe ayambaye rinete nayo Namwaka nazambaye. nimero muki se? Nta phone ufite, ariko njye mfite agafone. Ahubwo wowe usigaye yawe urajyayo mvuye. Nicyo undushije man, fatira ariko utebuke man. Ako ndagucungira hano. Sister, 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 baby naye narobye banyita Fisi, we bakwita ngo iki? Banyita Mama Jazi. Bakwita? Mama Jazira. Wakabaye kundana nabo mu ngano, urugero nk'umukobwa wanjye. Nta soni wowe, urabona ntakubyaye. Meri, mbabarira, naye nayobye rwose, sinzongera kuyoba. Meri, mbabarira, nzajya nkunda batungana rwose. Ngaho mva mu maso mbese gusa. Genda umva ko bavuga gumume gusa nayibaba mana na akundi meri biki kintu batandukanye n'abana babo nkuriya mume wanyereka ku ka Jazira yiratana rwose. Wakatutese mwana gatere kukaruta nyina wawe. Uzi noneho ibintu bimbaye wowe uzi kugerayo. Ese mani mbwira, ariya mumeri n'umwana we mukuru ni? Umukobwa yazanye iminkanyari. Ahubwo wasanga uriya ari umwana we akaba ari nyina. Reka, reka. Kundangira nyina. Ubwo nasanze nyine ni kwa kundi abantu b'iyi minsi utamenya ubwoko bwabo, ahubwo ni ukubashakira ibyapa. Byapa rwose. Yakeka kubashakira nka plaque. Frank. Plaque nka zimwe z'imodoka. Nese mva mubazo wababwiye Frank. Oya, urabona wa mumama wamushakira nka plaque ya yindi ya R A A R A A, ya yindi y'imodoka za kera kera cyane. Ahubwo zikiri nshyashya ukuntu. Urabona nyine hari imodoka za kera ziba zikiri nshyashya, sibyo? Ubibona se? Noneho wa mukobwa wiwe wo wamushakira plaque ya yindi nshyashya, hajya ubu ngubu bagezweho plaque RAA. Wamushakira RAE ariko yavuye ku ruganda hakurya hakuno, igonga igonga igonga, Yabaye ikagera ku muhanda nyine yarashaje. Nese mva nkubaze, izo Frank tuzazibambikana? Tuzashaka abatayeri, abakorodoniye, abakwaferi, buri hantu hose. Njye sinkubeshye, sibyo? Ngiye guhamagara minisitiri w'ibiza nibwire ko nahuye n'ikiza cy'umugore umeze nk'umwana, sibyo? None muri ako kanya genda babwira badufashe inkunga y'ukuntu twashyira ku bakobwa b'abameri tukamenya kubatandukanya. Nibyo, dore kuri minisiteri bitaye ku biza, bo bazi Na ngo kiriya ni ikiza. Bo bazi ngo ibiza ngo ni imikingo yaguye, ngo ni imigezi yuzuye. Na kiriya ni ikiza cyazijya. Ahubwo wowe gahunda ni gahunda. Hano njye ahita mbandikira message. Kanange gushaka abakwaferi, abasuderi n'abakanishi. Sawa, tuhure mwe mu gitondo. Mu gitondo.